Ufite ikintu kigora cyane mu buzima cyangwa se mu bantu babana kutamenya. Uko butamenya bushobora kugorana bugatuma wenda imibanire itagenda neza bitewe ko hari ubumenyi mudafite. Nimba umugabo n'umugore babana batazi ko batandukanye. Umugabo ari umugabo, umugore ari umugore. Aho ngaho ubwo bumenyi bubaye buke hari byinshi byangiza. Hari umugabo umwe yarakunze umukobwa n'umukobwa aramukunda ariko mu by'ukuri uwo mukobwa akereka umugabo ko ashaka ko babana barakundanye ariko umukobwa muri we ntago yari afite intumbero yo gushaka ngo yubake urugo. We yarebaga abandi bakobwa b'urungano rwe barambaye agatimba, bambaye ikanzu, bakoze ibirori, bahurusha abantu bagiye muri hani munahanaha, mbese yakoze ibirori, yambaye iriya kanzu nziza, ariko mu by'ukuri muri we nta ntumbero yo kubaka urugo yari afite. Bageze mu rugo akajya akora utuntu twose dutuma umugabo aho aramwanga cyangwa se amureka kugira ngo batandukane. Urumva muri we, mu byo yari afite muri we, ntabwo yari afite kubaka. We yishakiraga ibintu bibliya, yishakiraga nyine kwambara iriya kanzu, yemeza inshuti ze ko nawe yakoze ibirori, ariko mu by'ukuri mu mutima, gutekereza urugo cyangwa kubaka bitari muri we. Byaje kugenda gute rero, iyo utasobanukiwe rero ko muteye mu buryo butandukanye, ko mugaragaza amarangamutima yanyu mu buryo butandukanye, ubwo butamenya iyo utarabu, iyo ugifite ubwo butamenya cyangwa utarasobanukirwa n'uko muteye bitandukanye, icyo gihe urabangamirwa. Ukagira ngo wenda nta gukunda, ukagira ngo wenda ntabwo witaye ku byo wakoze, ashobora kuba abyitaho yego, ahubwo ntabigaragaza nk'uko bigaragaza. Hari ibintu ushobora kureba ahagaragara ukavuga uti se uyu mwana w'umukobwa ufite imico imeze gutya na gutya, uyu nguyu nimujyana mu rugo ndi umusore bizagenda gute? Kuko bagiye umwe afite gahunda yo kubaka, undi adafite gahunda yo kubaka ariko ntabyo azi, abibona bageze mu rugo. Ikintu yashakaga, yishakiraga imitungo. Yashakaga kwambara ikanzu hanyuma bagabane imitungo wa mugabo yari afite. Ikanzu yashakaga yari yayambaye, impeta yari yayambaye, ibirori yari yabikoresheje. Inshuti ze zabonye ko mbese nawe ari capable kuba yakora ibirori, kuba yakwambara iriya kanzu, ariko mu mutwe nta kubaka urugo byari birimo. Baravanze imitungo cyane. Ewe we, amezi atandatu yonyine. Umugabo kuko we yari ashaka kubaka yarakomeje aragerageza aragoragoza, ahamagara aba anti, ahamagara inshuti ngo arebe ko umukobwa ajya ku murongo ariko biranga. Hari n'abakubitwa sha. Hari n'abakubitwa, urumva niyo inkoni zajemo rero ari ibindi bindi. Tukora dukira akaga kubita da. Ese wibwira yuko niba ari icyo ngicyo yashakaga. Akaba kwiyenzaho kugira ngo mutandukane. Wowe utabishaka kuri umugabo. Mwishi si ziza mu kugira ngo akore akazi. Ati wagiye hari umusore twize kuganira arambwira ati ngewe nshatse umukobwa wenda utandukanye n'uyu nifuza. Ati ntago nazajya mureba ngo numve mukunzi. Niyo navuga nabyishyiramo ati nshobora kuzajya muca inyuma kubera aka kantu runaka nakunze. Rero uwo nguwo avuga ati ahuye ngo nzajya guca inyuma y'umugore runaka ndagomba gushaka uwo numva nshaka tuzahuza nzicara nkumva ndi comfortable nkumva nyine n'uyu. Kudakunda uwo mubana rwa rukundo ngo rugumeho biri mu bintu bituma utabukwiriye. Kuko iyo utangiye gutakaza urukundo ukunda umuntu mubana utangira no kumusuzugura ntumwubahe. Umugabo rero watangiye gusuzugurwa mu rugo rwe. Nongeye kubaha ikaze mwe mukunda kubana twe ku Irere TV mu biganiro bigiye bitandukanye tubagezaho. Tubahaye ikaze Flavier. Murakoze cyane. Meze neza? Yego meze neza. Murashima Imana namwe. Turashima Imana n'ukuri. Okay, uyu munsi tudatinze nyemerera tuze kuganira ku nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi, aho tuza kurebera hamwe umugore ukwiye. Ijambo ry'Imana hari aho byanditse, uri bwaze kudufasha udusobanurire umugore ukwiye ngo ni iki gisobanuro cy'umugore ukwiye, nicyo Bible ibivuga kugira ngo tubyinjiremo neza. Urakoze cyane. Uragira uti hari aho byanditse, nibyo iryo jambo riranditse muri Bibiliya. Ni mu itangiriro ibice bibiri ku murongo wa 18 nimba nibuka neza, aho dusoma ngo Uwiteka Imana irareba iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ni igihe Imana imaze kurema Adamu ibona ko atari byiza ko Adamu aba wenyine, iravuga iti reka muremere umufasha umukwiriye. Bibiliya ikoresha iryo jambo umufasha ikongeraho ngo umukwiriye. Wow, ubwo byumvikana yuko buri wese aremewe umufasha.
Imana yaremye yari ukwiriye. Yego, kubyizera. Naho ngo tujye kugarira ku mufasha ukwiye, ubwo ni umugore ukwiye. Mu bantu batajya bumva ngo umufasha ngo ni ikintu umugore ukwiye. Umufasha ukwiye ubundi. Bible irabisobanura neza, ariko abandi bantu tukabyibazaho, tukabishidikanyaho. Kugira ngo umuntu yitwe ukwiye. Wabisobanura uti tutagende ku isobanuro bya Bible. Urakoze cyane tugiye mu buzima busanzwe umugore ukwiriye kubisobanura byaba ari ni ubusobanuro uburebure cyangwa se ijambo umugore ukwiriye ni inyigo yaba ndende kuko umuntu ukwiriye ntagakwiriye ku bantu benshi cyangwa ku bantu bose nimba maravuze ngo si byiza ko uyu mugabo aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye ni ukuvuga ngo uyu munsi nimba hari abagabo benshi bafite abagore buri mugabo umugore ukwiriye niwe ku giti cye biragoye ko umuntu yaba ukwiriye ku bantu benshi rero ijambo ukwiriye kubisobanura ni byinshi ni bigari niba warasomye cya gitabo cyanjye hari aho nanditse ku ndangagaciro z'umugore ukwiriye ariko ni birebire indangagaciro z'umugore ukwiriye zaba nyinshi tugiye mu buzima busanzwe umugore ukwiriye usanga ibyo ngewe nkene cyangwa ibyo wowe ukeneye nk'umugabo kugira ngo umugore abe ukwiriye kuri wowe ushaka gusanga bitandukanye n'ibyo muri umuntu wawe cyangwa mukuru wawe washaka rero ukwiriye ni mugari umugore ukwiriye ni mugari ariko tugenda iwe mbere yuko ninjira mu buzima busanzwe ngeneye nko kuri bibiliya imana ifite ukuntu yari yararemye adamu ari umugabo mu kumwitegereza ivuze ngo reka nzane umuremere umugore ukwiriye umugore yaje afite ukuntu atandukanye na damu yaba ku miterere y'umubiri yaje afite igituza gitandukanye n'icyo damu yari afite yaje afite inseko itandukanye n'iyo damu yari afite yaje afite ubundi bwiza butandukanye n'ubwo damu yari afite yaje afite imvugo itandukanye n'iya damu no mu maso n'isura n'imiterere y'umubiri ubwo nibavuga damu umuntu ajya ahindukira rebe wa umugabo nibavuga yefa cyangwa umugore ukwiriye ubwo umugabo nawe areba umugore afite niba amukwiriye icyo nzi cyo umugore yaje atandukanye n'umugabo haba mu mitekerereze mu mivugire mu miterere y'umubiri mu marangamutima uburyo abagore cyangwa abagabo tugaragaza amarangamutima yacu ni ibintu bibiri bitandukanye usanga umugore yaraje atandukanye n'uko umugabo yari ameze umugore aza nyine afite n'igitsina gitandukanye n'icy'umugabo aza ari igitsina gore umugabo yari igitsina gabo hari ibintu byinshi bitandukanye imana yagiye iha wa mugore mwiza igiye kuzanira wa mugabo cyangwa se wa mugore ukwiriye yaje afite ibikwiriye byose mbese kugira ngo ubuzima bwa wa mugabo noneho bube bwiza nk'uko imana byitegerezaga yego umugabo iyo afite cyangwa iyo umuntu afite ingeso cyangwa imyifatire imico itandukanye n'iy'undi muntu kenshi niho tubyita yuko ibyo bintu biri difera bitandukanye kimwe mu bintu bijya bicanga cyane abantu bakiri kwishakisha usanga kiri kurwana no kumenya imyifatire ya mugenzi wiwe kugira ngo amenye ukwiye ninde okay nibyo ariko buriya waravuze ngo arwana no kumenya imico cyangwa imyifatire ufite ikintu kigora cyane mu buzima cyangwa se mu bantu babana kutamenya ubwo butamenya bushobora kugorana bugatuma wenda imibanire itagenda neza bitewe ko hari ubumenyi mudafite nimba umugabo n'umugore babana batazi ko batandukanye umugabo ari umugabo umugore ari umugore aho ngaho ubwo bumenyi iyo bubaye buke hari byinshi byangiza tuvuge wenda hari tugenda ku rugero nk'amarangamutima y'umugabo n'umugore igihe atari amwe cyangwa se batabasha kwerekana amarangamutima yabo mu buryo bumwe ni urugero nk'umugore ashobora kuba akunda nk'impano kuba muha impano umugabo yamuzanira nk'impano umugore agahita yumva nyine yishimye akagaragaza amarangamutima ye rimwe na rimwe akarira akereka umugabo umuzaniye impano ko akoze ikintu cya hatari noneho umugore we yazazana impano yayiha umugabo akabona umugabo yifashe nk'ibintu bisanzwe impano yirambitse hariya ntahise anayifungura nta n'amatsiko afite umugore akibaza se uyu mugabo ko umuhaye impano ntiyishime kandi wenda iki kintu umuhaye cyamenze kubera iki ngewe yampaye impano nkamwereka ko nishimye we nkaba mbona
amaze n'imisi giratana nayifungura ntamatsiko afite kubera iki iyo utasobanukiwe rero ko muteye mu buryo butandukanye ko mugaragaza amaranga mutimanye mu buryo butandukanye ubwo butamenya iyo utarabu iyo gifite ubwo butamenya cyangwa utarasobanukirwa nuko muteye bitandukanye icyo gihe urabangamirwa ukagira ngo wenda ntagukunda ukagira ngo wenda ntago yitaye kubyo wakoze ashaka kubabyitaho yego ahubwo nta bigaragaza nkuko bigaragaza yego gusobanukirwa rero no kumenya ni ibintu byiza cyane ubwo turi bwaze kujya ku myifatire iranga umugore ukwiye buryo cyo yabagomba kuba yagaragara nyereka yuko nabari mu gihe cyo kuba bitegura ubukwe muri bya birori bya Bradshaw biteguza umugore ibyibazo mukunda guhura nabyo muri kubakorera zira Bradshaw tugiye mu mico no mu myifatire iranga umugore ukwiriye rero gushyige cyara kuza nkifashisha abaturanyi bacu cyangwa se ubuzima bwacu twe nk'abanyarwanda cyangwa abanyarwandakazi hari imico tugisoma mu ijambo ry'Imana ku bantu bakijijwe hari imico dukura muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana ariko hari imico dukura mu miryango twarerewemo nimba umuntu yarerewe mu gihugu cy'u Rwanda n'urugero hari imico iyo mu muco nyarwanda ushaka kureba umukobwa ukavuga uti uriya mukobwa kameme yavamo umugore mwiza yavamo umugore ukwiriye hari ukuntu twakuze mu muco wacu nyarwanda hari ibintu batubwira ko bidakwiriye abari bidakwiriye umukobwa uzavamo umufasha w'ejo n'ejo bundi urugero wenda uri nk'umusore sinzi niba byakorohera niyo waba udakijijwe kubona umukobwa hariya yasinze kumanywa cyane ijoro umukobwa umwe inzoga akarenza urugero ku buryo wenda asinda mu muhanda akiyandarika cyakifata nabi urabona gusinda wenda abasinda ntibantera amabuye ariko hari ukuntu ushaka kubona ishusho y'umwana w'umukobwa cyangwa se umwari ugeze igihe cyo gushaka ari mu muhanda afite imyitwarire cyangwa ari imyifatire yatewe n'inzoga yanyweye ukavuga uti se uriya ni mutwara mu rugo akaba umugore wanjye bizagenda gute cyangwa se ukabona ni wa mugore wenda uvugira hejuru ni wa mukobwa mu bandi utukana ufite imico wavuga uti iyi si imico nyarwanda abakecuru bake nibo bari bakavuga ati yewe ibi ni ibisi by'u Rwanda nko kuvuga ko bitari mu muco nyarwanda mbese hari ibintu ushobora kureba ahagaragara ukavuga uti se uyu mwana w'umukobwa ufite imico imeze gutya na gutya uyu nguyu ni mujyana mu rugo ndi umusore bizagenda gute reka ngo urugero rumwe hari umugabo umwe yarakunze umukobwa n'umukobwa aramukunda ariko mu byukuri uwo mukobwa akereka umugabo ko ashaka ko babana bakora ubukwe ariko akaba ni wa muntu bahuriye ahantu nyine ahantu atari mu rusengero ahantu mu tubyiniro ahantu mu birori urumva barakundanye ariko umukobwa muri we ntago yari afite intumbero yo gushaka ngo yiba ku rugo uyarebaga abandi bakobwa burungano rwe barambaye agatimba bambaye ikanzu bakoze ibirori bahurusha abantu bagiye muri hani munahanaha mbese yakoze ibirori yambaye iriya kanzu nziza ariko mu by'ukuri muri we nta ntumbero yo kubaka urugo yari afite bageze mu rugo akajya akora utuntu twose dutuma umugabo aharamwanga cyangwa se amureka kugira ngo batandukane numva muri we mu byo yari afite muri we ntabwo yari afite kubaka wishakiraga ibintu bibliya yishakiraga nyine kwambara iriya kanzu yemeza inshuti ze ko nawe yakoze ibirori ariko mu by'ukuri mu mutima kuvutekereza urugo cyangwa kubaka bitari muri we byaje kugenda gute rero ntago yabaye ukwiriye kuri uwo mugabo kuko yakomeje amutesha umutwe ku buryo ashaka ko batandukana kugira ngo abone navuga ngo imitungo cyangwa se akomeze ubuzima yari bibereyemo ariko ibyo kuvuga ngo arabe umugore ngo ace bugufi yubake afate inshingano z'umugore mu rugo uwo mwanya ntawe yari afite n'iyo bitekerezo ntabyo yari afite mu by'ukuri uwo mugabo umuganiriye yabwira ko umugore yabonye cyangwa se umugore afite atari ukwiriye kuri we kuko ntabwo bari kujyana mu murongo umugabo nimba we yaje ashaka kubaka wa mukobwa cyangwa wa mugore akaza badashaka kubaka mu by'ukuri urwo rugo kugira ngo ruzafate umurongo rukomezanye biragoye biragoye cyane kuko umwe muri bafite kubaka undi ntabyo afite ubwo bamaranye ikingana guteba abana kuko umva umugabo yari afite gahunda ashyira umukobwa mu rugo rero n'abandi no kubimuteguza kuko urumva ubukwe ni ibirori bifata igihe bamaranye igihe kitageze ku mezi atandatu mezi atandatu abana kuko bagiye umwe afite gahunda yo kubaka undi adafite gahunda yo kubaka ariko ntabyo azi abibona bageze mu rugo ikintu yashakaga yishakiraga imitungo yashakaga kwambara ikanzu hanyuma bagabane imitungo wa mugabo yari afite
ikanzu yashakaga yari yayambaye imita yari yayambaye ibirori yari yabikoresheje inshuti ze zabonye ko mbese nawe ari capable kuba yakora ibirori kuba yakwambara iriya kanzu ariko mu mutwe nta kubaka urugo byari birimo baravanze imitungo cyane ewe we amezi atandatu yonye amezi atandatu umugabo kuko we yarashaga kubaka yarakomeje aragerageza aragoragoza ahamagara ba anti ahamagara inshuti ngo arebe ko umukobwa ajya ku murongo ariko biranga hari nabakubitwa sha hari nabakubitwa urumva ni inkoni zajemo rero ari ibindi bindi tukora dukira kagukubita da ese ubibwira yuko niba ari cyo ngicyo yashakaga akaba kwiyenza kugira ngo mutandukane wo gutabishira kuri umugabo Nishi siziza mu kugira ngo akurakaze. Niki zakuzaza ariko ngo ari nabagore bajya kubitabaga. Yego yego. Umugabo byaje kurangira bite? Yavuye kwisa. Byaje kurangira avuye kwisa babona ntago yakomeza guforsa. Abona ko umuntu bari kumwe bafite ibitekerezo bihabanye. Bihabanye cyane. Ikibazo si imico, ikibazo si kibazo ni ikintu umuntu yatekereje na mbere, ni ikintu yaje kiri muri we. Bibaho nyine. Iyo umuntu afite ikintu ashaka hari igihe yimanganya ukwezi kumwe, abiri, atatu, anatanu, ariko hari abo byanga ko amezi atandatu ashira, hari abo byanga ko n'umwaka ugashira. Hari n'ushobora kuvuga ati reka nihangane yenda mu myaka ibiri bizaba byaje. Cyangwa se mu myaka ingahe uyu muntu azaba yatuje twubake nabyo bibaho hari abashobora kwihangana wa muntu akazakosoka hamwe n'inshuti hamwe n'Imana hamwe no gusenga hamwe no kugisha inama ariko hariho n'umuntu udashaka no kugishwa inama cyangwa nako kugirwa inama rero hari abashobora kwihangana hari ingero nyinshi ushaka kumva urugo rwatangiye wenda nabi ariko petit hamwe no gusenga no kwingiringira Imana hamwe no kugira inshuti nziza no kugenda mwungu ku bumenyi ku biganiro runaka by'abashakanye ugasanga ya situation yari mbi ivuye mu situation nziza urugo rurubakitse hari bamwe nko kubasore kuko urumva iyo tuvuga ngo umuntu ukwiye nkuko twanabibonye Bible ibisobanura ivuga ko ari umuntu ukwiriye undi kugira ngo wabane amube hafi yamufashe nk'uyu musore rero ukiri gushakisha ukiri mu nzira zo guhitamo kugira ngo atabaza kumera nk'uyu nguyu duhereje urugero ni gute yabasha kumenya umugore umukwiriye ofete hari abavuga ngo urukundo wo rushaka ruramusanga urabyemera se uwo musore rero ntago namuhitiramo byese uri musore ari imenya akamenya ibyo akunda hari umusore ukubwira ati ngiye umukobwa ugira amahane cyangwa umukobwa uvugira hejuru numva tutashobokana urumva undi akakubwira ati ngiye umukobwa unywa inzoga nyinshi kugeza ubwo atimetriza ubu ngubu ntabwo twabana rero muri musore umusore runaka niwe umenya ibintu akunda cyangwa se akamenya ibyo ashaka akamenya ati ngewe umugore numva nzashaka azaba yujuje ibi n'ibi n'ibi niwe rero umenya uzaba ukwiriye kuri we bitewe nawe ibyo akunda bitewe n'imico ye bitewe nawe ibyo yifuza kuri wa muntu bazabana urugero hari nk'umusore muganira akakubwira ati ngewe nzashaka umukobwa w'inzobe kandi muremure ushinguye undi akakubwira ati ngewe nzashaka umukobwa wirabura mugufiya utari muremure ariko uteye neza rero wa undi wabwiye ati ngewe ndashaka uwirabura ariko uteye neza na wa undi akubwiye ati ngewe ndashaka uw'inzobe ariko ushinguye n'urugero ba basore babiri bicaranye bashaka bashobora kukuganiriza impamvu bahisemo ibyo bintu ukumva wenda tugiye ku mico no kumimerere hari ukubwira ati ngewe umukobwa ugira amahane cyangwa umukobwa uvuga cyane numva tutashobokana ubwo bitewe n'impamvu na wenda mu muryango yakuriwemo wenda yagiye abona abagore bavuga cyane akumva aratinye cyangwa se akavuga ati ngewe ndashaka umugore utagira amahane kuko bashiki banjye bagira amahane cyane ati numva rero umukobwa nzabona akantu ko afite amahane ntabwo nzamushobora wenda atazamera nka bashiki banjye n'urugero rero umuntu ni we umenya ukwiriye kuri we bitewe n'ubuzima yabayemo cyangwa se uko yakuze cyangwa se intumbero y'urugo ashaka kubaka ubwo byari bikwiye ugendeye kuri urwo rugero warutanze rw'abantu bagendera bakunze ku masura byari bikwiye yuko yagahisemo atyo cyangwa hari ubundi buryo ofe ntabwo wabimubuza kuko ushaka gusanga ya nzobe yahisemo ifite n'umutima mwiza
Nishora kuguhira rwose. Isi kabanda. Ntago namubusa ntago wabuza umuntu ngo nuzahitemo gutya na gutya. Buriya nanone uwo muntu wahisemo umuntu muremure n'urugero ashaka kuzabana n'umuntu mugufi akavuga ati wagiye hari umusore twize kuganira arambwira ati ngiyewe chatse umukobwa wenda utandukanye n'uyu nifuza. Ati ntago nazajye mureba ngo numve mukunzi. Niyo navuga nabyishyiramo ati nshaka kuzajya muci nyuma kubera aka kantu runaka nakunze. Rero uwo ngo uvuga tawe ngo nzajye guca nyuma y'umugore runaka ndagomba gushaka uwo numva nshaka tuzahuza nzicara nkumva ndi comfortable nkumva nyine nuyu. Rero umuntu wikundiye wihitiyemo ku basore mwega mufite uburenganzira bwo kwihitiramo cyane cyane ko wenda umukobwa nawe hari igihe nko mu muco nyarwanda avuga ati ikigese ntabwo umukobwa kwihitiramo. Okay, bibara baho ariko biragoye bitewe n'umuco wacu twakuriyemo. Umukobwa kwiyangaje ngo urahagurutse ugiye gutereta umusore muzabana umere gutya ngo ngiyewe nzahe akenshi usanga ku bakobwa ubu wenda birashoboka ariko akenshi usanga nko mu bihe byacu bya kera bitarabagaho twarategerezaga abasore baza kuturambagiza mbese ubona bidakwiye kuri wowe nk'igitekerezo ubona bitari bikwiye yuko umugore nawe afatiye iya mbere agihitiramo. Okay, simbizi ariko mbona abahungu babitinya. Hari umusore duretse kuganira yambwira ati ngiye umukobwa aje akambwira ngo yankunze taje akambwira mbese akaba ari ufata iya mbere nk'iya mbere umusore avuye gufata ati ngiye umukobwa afashe iya mbere natinya da. Nibaza kubera iki watinya kandi wowe utegereje nawe kuzareba umukobwa ujya kubwira ko wakunze kandi nawe mugira umutima umukobwa aje akabitinyuka atrekada umusore mwe yarambwira ati ngiye nago umukobwa arafashe iya mbere akaza kumbwira ngo nagukunze atereka nahita ntinya. Ukibaza impamvu kubera iki impamvu wenda ni uwo muco yakuriyemo uko yakuze nduko yabonaga abakuru be bashatse babyara be stories z'iwabo cyangwa se papa we story yamuhaga kuntu yagiye gutereta mama we akumva muba mwegereye hafi aho mu bagabo bubatse akumva nta mugabo n'umwe avuga ati umugore yaraje bari umufatiye yambira mbira kwa nkunda. Rero nawe akumva ashaka gufata iyo responsabilite ko ari we wikunduye umugore runaka. None se Flavier ntabwo bibaho yuko mukunda abakobwa bakunda sibyo akaba ya ubuntu umuhungu runaka akaba ati nkuko nyina wabivuze yuko hari abahungu bifuza sibyo bagira ayo marangamutima. Bibaho cyane ushobora no kubona umusore akubwira ati ngiyewe nzabana n'umukobwa watinyutse akaza akambwira ko ankunda nabyo bibaho. Birashoboka cyane ari umusore ubivuga birashoboka ariko abasore benshi atabwira ati ngiye umukobwa aje akambwira ngo yankunze ngo arashaka ko tubana ati namugendera kure ukibaza impamvu ngira ngo nuko abayanga gutakaza ako kantu ka responsibility kukumva yikundiye umuntu yikundiye umukobwa. None se uwo mukobwa niba yarakunze kanaka runaka noneho undakaza akamukunda abakobwa rega nibagerayo abakobwa afite ukuntu bazi ubwenge umukobwa agashaka gukunda ntabikubwira ariko agakora geste zizatuma wowe bimubwira. Noneho reka tuhagana aho sibyo ni urugero njyewe naramukunze ariko mu by'ukuri naho ufite ujya akunze kandi afite ubwoba bwo kujya kumubwira uti nongera arakwikundiye njye noneho ndi kuza mubwira uti gwino niba uri tayari turajya mu rugo kubera enda pressure no kubona na bundi buryo n'imiryango n'imico yacu y'abanyarwanda itamwemerera apfuye kubugoterekanze turagiye kwagerayo urumva nyine uravuze ngo apfuye gupfa kugenda byo ni ikibazo. Iyo ni indi sije tuzaganira ubutaha ku mpamvu zo gushaka abantu bashaka ku mpamvu zitandukanye ni impamvu nyinshi ariko kuvuga ngo umuntu apfuye kuza cyapfuye kwemera ntabwo ari byiza kuko urumva niba tukiri kuvuga umuntu ukwiye umugore ukwiye umugabo tukavuga yuko wenda mu guhitamo ashobora kugendera ku bintu bigiye bitandukanye bakagenda hari ingaruka twabonye urwo rugero bishobora kuba byamugeraho ariko rero iyo bibaye umuntu hakomerekera cyane ni umugabo kubera ko ari wabihisemo se wahisemo urukundo cyane impamvu nagwereza nka zinga zifatika sibyo umugabo ngende kuri urwo rugero n'izindi wenda umugabo impamvu azahitamo cyangwa azakomereka iya mbere nuko ari we wabateye iyo ntambwe biragoye kuzabona umukobwa wo kuproposa ngo tubane dukore ubukwe. Okay, wenda mu bindi bihugu bibaho ariko mu muco wacu hano mu Rwanda tuzi ko abasore ari bumfata iya mbere noneho mwagerayo urumva umugabo abatinya gusenya sibyo turi kuvuga ku muntu ukijijwe ku mugabo ukijijwe abatinya kuba yasenya kuko aza kuba yaragushatse kugira ngo mubane kuko ashaka kubaka
naho kagenda ukabitekereza babigoye rero yuko iyo bibaye ngombwa mugatandukana atari w'impamvu ziturutseho arakomereka cyane kuko muri wowe urabanza ukagenda ukishyiramo ikintu cy'umutuzu kaniyakira afite gutandukana gutandukana y'abantu babiri babanye bagatandukana ntekereza ko atari umukomereka ntekereza ko bombi bakomereka bakomereka bate kandi urumva nyiri igitekerezo ibikomere ibikomere nibyaba kimwe nkuko wenda umwe uwazanye impamvu yo kugira ngo batandukane nutabaye impamvu urumva yagizemo kwitegura ibikomere biratandukana yagizemo kwitegura nge mbyiteye ko nagikomere yagizemo kwitegura niyakira sibyo mu gihe akomeje kubana na mugenzi mugenzi akizi ko gahunda rukubana iwe muri we arimo ari yakira narira nagira gute none aza kukubwira ngo tubivemo muri we yarakomeye aba yarakomeye urumva rero gutunguye n'ukomereka cyane kurushaho utunguye warakomereka cyane kuko atabiteganyije atarabifite mu mutwe nka wa wundi ariko buri gihe buri gutandukana ni kubi none reka twisubireho inyuma nk'umukobwa rero ushaka kuba umugore ukwishye araje ngo umugire inama afite urubanza mu misiri imbere aje kukugisha inama arifuza kubaka rugakomera araba umugore ukwiye ate angishije inama icya mbere namuha namugira inama yo kuba umukristo kumenya Imana burya niko kintu cya mbere kizakubashisha ibintu hafi ya byose kubera ko urugo tubona ko rwatangira ihande twasomye muri Edeni kuri Adamu na Eva ubundi urugo n'umushinga w'Imana Imana niyo yaremye umugabo irema n'umugore iri mu muryango mbese nimba rero igitekerezo cyo kuba ku muryango ari igitekerezo cyavuye ku Mana ni byiza ko abubatse wa muryango bamenya Imana cyambere no kumenya Imana ukaba umukristo mu mutima wawe ukaba ukagira ijambo ry'Imana muri wowe ukaba umukristo muri wowe bizakubashisha gukunda wa muntu mugiye kubana indi nama namugira nyuma yo kuba umukristo nuko kugumana rwa rukundo rwatumye yemera kubana n'uwo muntu intwaro yitwa urukundo ntayishyire hasi nimba umugabo n'umugore bahuye kubera ko bahujwe n'urukundo rwatumye bahura cyangwa se bakundana bimeze kubana namugira inama yo gushakisha uburyo akomeza gusigasira rwa rukundo ngo rugumeho kuko nirwo rwamuhuje n'uwo muntu bagiye kubana ikindi iyo wamaze ubu yufite Imana ukaba ufite urukundo urukundo rujyana n'ibintu byinshi rujyana no kwihanganira wa muntu mubana kwihanganira intege nkeya ze umuntu mubana uzamubona intege nkeya byanze bikunze uzabona afite ibyo ashoboye afite ibyo adashoboye afite aho akomeye naho adakomeye haraho bivuga ibwira abashakanye ngo mwihanganirane cyangwa mugandukirane umwe yubaha undi mwubahane murakundana ariko mwubahane murubakanye urugo nibyo ariko mwubahane rwa rukundo rugumeho no kubaha umuntu umuntu mugiye kubana akeneye kumwubaha burya n'umuntu udakunda icyubahiro nta muntu udakunda guhabwa agaciro kagaciro wamuhaye kagatuma uvi wanyu kagaciro wamuhaye kagatuma umurobanura mu bandi bakobwa ugaciro kagumeho komeza umwubahe burya n'abakundana bakubahana ibindi byose byijyanamo murahuza iyo mufitanye urukundo mugenda muhuza ibintu byinshi rwa rukundo ruhari kwa kubahana guhari umwe ahunda agaciro mufatanye urugendo rwose mugakomeza ubona ari iki gikunda gutera abagore kugira ngo nibabe abantu bakwiye gutera abagore cyangwa gutera abagabo umugore abagore akenshi abagore ikintu kibituma bataba bakwiriye ni ukutamenya ko ari abagore bari mu mugambi w'Imana baje mu buzima bw'abo bagabo kugira ngo bube bwiza nimba Imana yararebye umugabo ngo si byiza ko aba wenyine reka muremere umufasha ukwiriye niba ngo umufasha ukwiriye yaje kugira ngo rwa rugo rube rwiza sibyo kumenya ko wowe mugore waje mu mugambi w'Imana kumenya ko urugo rwawe ufite ari umugambi w'Imana kutamenya Imana biri mu bintu bituma umugore atabukwiriye kudakunda uwo mubana rwa rukundo ngo rugumeho biri mu bintu bituma utabukwiriye kuko iyo utangiye gutakaza urukundo ukunda umuntu mubana utangira no kumusuzugura n'umwubahe umugabo rero watangiye gusuzugurwa mu rugo rwe biba bimeze ukuntu kabakaba rero iyo tubashye wa muntu mubana iyo utamukunze kutamukunda no kutamwubaha bishamikiye utundi tuntu twinshi tubi tutaryoshye yego okay niki rero uza kuba wavuga yuko wowe by'umwihariko turi kuri kote y'abagore kuko wenda hari bamwe ushobora gusanga bari muri ubwo buzima yifuza pe
nyambara na mugenzi we nubwo ababyifuza ariko mugenzi ugasanga adashobotse urugero ugasanga nk'umugabo arifuza yuko umugore wiwe yaba umugore ufite imico runaka kandi umugabo nawe hari indi mico afite itari myiza nko kunywa inzoga bintu nk'ibyo ngibyo bibangamira umugore nk'uyu muntu rero muri ibyo bigeragezo ibigeragezo ku muntu w'umukristo hari ijambo ritubwira ngo twihanganire tugerageza byose tubyihanganire kwihangana rero bitera kunesha sibyo ari umukristo afite ikigeragezo runaka nge namusaba ko yakwihangana kuko nta kigeragezo kigera ku muntu ngo ntikihanganirwe buriya nari mvuze mu kanya ko urukundo ruri mu bintu bishobora gufasha umuntu kubaka iyo ukunda umuntu ushobora no kumwihanganira mu ntege nkeyazi ushaka kuba umuntu ukijijwe ushaka kuba umugore ukijijwe ufite umugabo wenda udakijijwe winywera inzoga ufite amasaha atahira runaka akubangamiye ufite ibikorwa akora mu gihe yasinze bitakubanga bitakuryoheye cyangwa se bikubangamiye umugore ungishije inama ntago nakubwira ngo soke muri urwo rugo ugende ngo kuko umuntu ngo mudahuje imico oya ahubwo banze umwihanganire umwihanganire kuko no hanze y'urugo rwawe nujyayo uzasanga hari ibindi bigusaba kwihangana nanone ikiza nimba wubatse urugo bikunze rero nakubwira inama yo kwihanganira ibyo ngibyo ubona bitanoze bitanoze ukabyihanganira noneho ugashaka ahubwo ikintu cyatuma bya bintu bizanoga ese nimba umugabo adakijijwe niki cyatuma uyu mugabo akizwa ugashakisha ikintu cyatuma uwo muntu mubana adakijijwe akizwa ushaka kumwerera imbuto ushaka kumwihanganira kuko hari ahantu byanditse mu Bakorinto sindi kwibuka neza ngo mbese wa mugore we ubwirwa n'iki ko umugabo atazakizwa ku bwawe ushaka kubana n'umugabo w'inzoga ariko akazakizwa ku bwawe rwa rukundo umukunda rukazatuma akizwa kwa kwihangana umwihanganira bikazatuma agaruka mu nzira nziza mu gihe runaka nawe ukazabunesheje mu gihe runaka nawe ukazaba wishimiye kuri urugo rwawe noneho ruri ahantu wishimiye bya bindi bibi byagiye biva mu nzira rero hari igihe iyo ubana n'umuntu udakijijwe yego bishobora kukubangamira ariko ntabwo igisubizo ari gutandukana nawe ushaka kumwihanganira kuko uwo muntu udakijijwe Imana yaguhuje nawe ashobora kuzakizwa ku bwawe wemereye ko umuntu ashobora guhindura undi ndabyemera ntago guhindura umuntu ari ibintu ako kanya nk'uko nafata kino gitabo nka gitereka ngaha ubu ngihindura yaho kiri igitabo cyari kiri hane mu moso ngiye ngishyize iburyo guhindura umuntu rero ni process kandi ntago umuntu muhinduza amagambo cyangwa umuhinduze akenshi mbona umuntu ahindurwa n'imico ya mugenzi we umuntu ahindurwa n'imico cyangwa se uko umuntu amwitwayeho reka ngo urugero hari couple imwe nzi umugabo yanywa inzoga nyinshi cyane pe akanasinda bya bindi bibi cyane kaza agasakuza agakubita abana akaba yamena n'inzugi akaba yamena n'ikiraro cy'imodoka kandi ejo azongera akakigura umugore nawe biramubabaza akajya nyine amusubiza uko abyumva nyine umuntu ufite umujinya n'uburakari avugana w'ibirenze bigezeho umunsi umwe turaganira mbwa rero uriya mugabo wawe inzoga urabizi mukira aba fiancé yaranasinda kukabibona ariko wiyemeje kumukunda muri ibyo byose wiyemeza kumukundana n'izo nzoga ze kuki bikunaniye kubana nazo kandi waraje ubizi aho kugira ngo azajye aza rero mutongane aza avuga nawe nawe uvuge nabi azi yasinze amenye ibintu nawe umenye n'ibindi gerageza umunsi azaba yaje kugira ngo aho nakubwira nabi kuko ubizi ko ari kubikoreshwa n'inzoga wowe ugerageza ufunga umunwa uceceke umukingurire wicecekere ntugiye guterana nawe amagambo kuko urabizi neza ku manywa atari yasinze si kuri yarameze aya magambo atasinze ntago yayakubwira kuko ubizi ko ari kuyakoreshwa n'inzoga wisubiza ziriya nzoga wowe ikarme wicecekere muze kuvugana ibyo muvugana inzoga zamushizemo mu gitondo umugore yiga ikintu cyo kwihanganira izo nzoga yiga ikintu cyo kwihanganira uwo mugabo umugabo yaza azi ko umugore ari bumutere hejuru akamucyurira ibyahe n'ibyahe akabona umugore aracecetse yaramukinguriye agiye kwiryamira wa mugabo nawe amagambo avuga bamake kuko ntawe uri kumusubiza kwa kurwana kuraba guke kuko ntawe uri kumusubiza ijambo kurindi avuze ku
kuki tabyita yuko se bishimisha umugabo wenda kumva byaba yuko bajya bakanyuza mu rugo buryo bikagira ibintu oya so kumushimisha kuko burya iyo umuntu ababaye cyangwa avuze ijambo ribi nawe ukamwongera irindi hari ukuntu bimukoroga mu mutwe siko ari abantu bashimishwa no kubwiye yuko babwiye nabi eh bibaho nabyo bibaho nabyo ariko we siko yarateye ahubwo ni inzoga zabimuteraga ubwo umuntu yakwibaza niki cyatumaga ajya kunywa izo nzoga yee siko hari umuntu ushaka kuganira nawe ati ngiye umuntu wangiye yasinze abameze gutya ariko yatasinze ati wamunyerera ukagwa niba ngo yarazi imico ye imico yagiraga yasinze nagiraga atasinze byabaga bitandukanye icyo yize ni ukwihanganira cyagiye yasinze akamenya uko akitwaramo nimba adashaka kuvugana ucecekere nimba usiko numusubiza gukubita aho kugira ngo kubitwe ubwo se yaje kumwita kubyita gasuzuguro bitangira byita gasuzuguro ariko ubuhoro buhoro akagenda yisubiramo akavuga ati uyu mugore bite ko narinzi ko ari bumbwira iki jambo ko narinzi ko atari bunyingurira akaba nkingurira none uhabaye iki akagenda yikanga ya mico myiza mugore ari kumwereka ikagenda imugara mu murongo buhoro buhoro yatahaga gato mukuramo nagakota akamutuka undagaceceka amukuramo agakweto uvuga nabi usigira ngo yanakwemerera ko umukuramo iryo kote ko umukuramo nizo nkweto wapi wiki yakoze ni ukumuha distance akamureka wenyine nimba aryama mu ntebe akaharyama nimba azajya mu cyumba akakizamo ariko afunze umunwa kuko umunwa niwe watumaga anakubitwa yavugaga ati nimba se wo ijambiri niri ati ibi niri ati ubundi akashiduka n'ikiyazi mugejeje ubwo guceceka ntabwo byatumye akubitwa cyane ntabwo byatumye wapi ubu barabanye n'abantu babanye neza cyane umugabo ya mico umugore yize byafashije umugabo kunywa akageza mu rugero byafashije umugabo kwikontrola muri za nzogazi ubu ntarazireka burundu ariko ubwa businzi nibukiri kuri ya revu ntabwo akiza ngo amene ibintu ngo aza kubite ngo barare batongane ijoro ryose nimba ushuvuga nabi ukaba uri gusubiza uzacece ku ruhundo ryawe bararaga basakuriza n'abana bakaraba basakuriza n'abaturage ariko uyu munsi barabanye kandi babanye neza ariko si uko wa mugabo ntagarakizwa ngo areke za nzoga aracyazinywa ariko urugero yazinywagaho n'urwo azinywaho uyu munsi biratandukanye icyo byigishije wa mugabo byamufashije gukontrola inzoga noneho anywa bimufasha kuvuga ati kame mu mugore wanjye hari igihe umugore ahinduka akiga gukora ibyiza bituma wa mugabo nawe mu isomo hari ukuntu umugore mushaka kwamubanye neza nyine ikintu kibazambye cyangwa se kibicare bwa businzi umugore yafashije umugabo rero kuva mu businzi uko amwihanganira uko atamubwira nabi hari imico yagiye yiga kumubanira mu buryo amenya ngo icyo ari kukivugishwa n'inzoga iri kosa rikoreshejwe n'inzoga ubundi yatasinze suko ameze yiga kumubanira neza ku buryo uyu munsi baracyabana umugabo ntarareka inzoga ariko level y'ubusinzi yaragabanutse n'amasaha atahiraga yaragabanutse kubera ko umugore agereje kumwihanganira agenda muhinduza za ngeso nziza kandi birashoboka cyane ubwo niwe mugore ukwiye kuri we niwe ukwiriye ukwiriye ari rero ndashobora kugutegeka hari n'undi ukwiriye ni mugari umugore ukwiriye ni mugari buriya umugore abukwiriye bitewe n'umuntu babana bitewe n'umuntu babana icyo akunda icyo ashaka buriya mugabo handi afite intege nkeya handi yabaye mubi niko navuga handi afite intege nke cyane cyangwa se handi adafite ibyiza niho akeneye umufasha ukwiriye hahandi afite intege nkeya hahandi atari umugabo mu bandi hahandi aho ngaho afite intege nkeya niho akeneye umugore ukwiriye niho akeneye kumenya ko afite umugore we kwivovota ngo tungo n'ubundi nuko cyabaye ibyo bigambo amusukaho bazatuma n'abaturanyi cyangwa n'abana bavuga bafata uko bagira uko bamufata ariko iyo umugore agabanyije y'amagambo mabi n'abamukikije bagenda bihanganira wa muntu buriya umugore nimba yabashe kwihanganira umugabo hari ibintu n'abana bakira cyangwa se bakabyihanganira hari n'ibintu bari kwigisha abana ariko iyo avuga ibigambo byinshi ukayisigara ubwira abana uti kiriya kigabo cya papa wanyu ibi n'ibi abana hari ukundi kuntu uba uri kubaramamo ibindi bintu kandi n'abantu bose bo mu gipangu utangira kubwira abantu bose umugabo akakubwira nabi ugahita ubwira n'abantu bose muri urwo gipangu cyangwa se abantu bose bakwegereye ntiye cyane none se wenda tugana ku musozo nk'uyu mugore urumva yuko aba ari umugore ukwiye kuko wa mugani nkunze yuko ashobora kuba yaba impamvu yanahindura umugabo birashoboka cyane
hari bamwe banga kuba babikora ugasanga ati nindamuka mbikoze iki kandi biriye biri mu bintu bita byongera kubyutsa wa mubano n'urukundo rwa kera kuko iyo bigitangira biba biryoshye ngira ngo naga no kugira ngo nibyo biba bikwiriye ntangira gakwiye kuba nziza haraba bayigiramo mbi birashoboka cyane bigikubita birashoboka cyane ari abadamu twize kuganira ari benshi mvuze sinzi kuko turuganira mugani basubize amaso inyuma bibuke bya bihe byo muri fiancée bibuke bya bihe bakigera mu rugo ibintu biryoshye umwaca mu gikarango ati frère ati wapi ntago twese twatangiye ibintu ari byiza ati ko twese ntago twikundiye ama histori y'ukuntu umuntu babanye atari wa mwikundiye ari ibintu byaje gutyo pafu pafu bikaba ngo ko babana ariko batakundanye rero histori zo kubana ni nyinshi zigira intangiriro zitandukanye wigera umuntu akagukunda cyane nisha gutangira abana n'umuntu bisaba izindi imbaraga kuko abantu bose babana burya ntago ariko babikundanye uzi kwikundisha kwibanisha arandi babana bitewe n'impamvu urana nka kera hari nk'imiryango nimba umugabo apfuye cyakora mbimunda kubabona mu mama wenda bari mu myaka yo hejuru ho gatoya umuryango ugahita wicara ugaterana ati barabana ntago azabajyana ahandi cyangwa barerwe n'undi muntu reka murumuna wa runaka agenda ajye muri arugo bari bushyingira muri runaka ajye kureba barabana iyo miryango iriho umukobwa akaba mu rugo kubera ko umuryango wemeje ko agomba kujya kurera abana bamukuru hari aho tuganira bafite izo story ariko imunsi sinzi niba bigikorwa ariko hari aho byakorwa mu miryango ku buryo imiryango imwe n'imwe umwanzuro ugafatwa mu muryango bati ni wowe ugomba kuba umugore wa runaka ubu sinzi niba hari aho bikiba ariko hari abama tuganira bafite story nk'izo bafite intangiriro z'urugo zimeze gutyo none se uwo mwana urumva atabarimo kumuhemukira nyine hari imiryango nyine imwe n'imwe igira ibintu navuga ngo okay baba batekereje ko bagize neza umugabo bashokoba ese buri umugabo aho ngaho yaba yahemukiwe ibyo ntabwo mbizi ariko ibyo sinabimenya ntabwo mbizi ariko bibaho uzi gufata umuntu akakubwira ati okay genda ujye kubana n'uriya muntu sibyo yego wari usanzwe umuza gucaho gutya ati jya kubana nawe mubane simwigezemo nabiganira cyangwa nabikuganire wenda ushobora kuba wari ufite nawe undi wari ufite izindi nzozi zawe cyane bibaho cyane yego ga yewe ga birangira bite birangira nyine babanye ageze bakihangamo rwa rukundo bigakunda hari abihinga mu rukundo rukaza hari abo byemera bagakomezanya hari n'abo byanga bagakomezanya ariko badakomezanije nyine surumva atari igikomere igikomere cyane ni igikomere gikomeye cyane byari bikwiye se nk'ibyo cyangwa ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye ubundi munakwiye kubana n'umuntu bakundanye bagiye mu rugo bazi icyo bagiye gukora bakiyemeza buriya umuntu mutakundanye biranagoye kumwihanganira mu gihe yakosheje mu gihe uvuze yuko mwaganiriye tugeze kuri icyo cyo kwihangana mu gihe amukosereje yakubwiye ko abyitwara amate umva arihangana nyine yari afite kwihangana kudasanzwe iyo yamukoshereje nyine akamwihanganira akamenya ko atari we ntago yariwe rukundo rwe ubundi ariko urumva umugore waje mu rugo gutyo bimusaba imbaraga nyinshi cyane amahirwe barabarokore barihanganira na barabana ubu barimo barashyingira babana ba mukuru we barimo kubashyingira ubu ngubu uwo twaganiriye muri abo umwe muri abo barimo arashyingira abana ba mukuru we yaragiye nyine akomeza kuba mama imibanire n'umugabo urumva ntabwo biba biryoshye birambuye ijana ku ijana ariko barabanye barera ba bana barihanganirana ubu bageze igihe cyo gushyingira bibaho cyane mu miryango imwe n'imwe ufite uganiriye n'ingo nyinshi usanga intangiriro yazo itandukanye n'imibereho yazo itandukanye ubwo nubwo se twamwita umugore ukwiye ashobora kuba ukwiriye mu mbonera rusange cyane rwose ashobora kuba ukwiriye ku mugabo we ashobora kugenda akaba umugore mwiza akanarenza wa wundi birashoboka birashoboka cyane ariko buriya kereka ari nkaho ukwihereye ubuhamya cyangwa se akaguha nk'inkuru ye birashoboka ubwo ngacyo nguko twabibaga hamwe igisobanuro cy'umugore ukwiriye umugore ukwiriye ni mugari ni mwinshi umugore ukwiriye
kubera mu rugo habamo ibintu byinshi bitandukanye buryo umugore abukwiriye kutuntu twinshi dutandukanye ariko umugore ubizi neza ko ari umugore akwiye kuba ukwiriye ubundi muri byose aragerageza kuba muri byose akisanisha nabyo kuko inshingano zo mu rugo ku mugore ziba ari nyinshi iyo ubizi kuri umugore kandi ufite inshingano nyinshi muri urwo rugo ugerageza kuba ukwiriye kuko amaze kumenya kuri umugore ubwo tugerageze babe abagore bakwiye umugore wubatse wese namwifuriza kuba ukwiriye ariko njye ikintu njye nemera iyo umugore akwiriye mu rugo akwiye kuko abereye urugo rugira iterambere ryihuse n'igihugu niyo biragoye yego buriya mu muco wa Kinyarwanda nibwo bavugaga nimba ari umugani ngo ukurusha umugore abakurusha urugo urakoze cyane niyo nenge kutanga urundi rugero birashoboka pije kwa ufite umugabo udakwiriye kuko nabagabo barahari suko bose bakwiriye wenda nazagerwaho umwanya mutuganirizeho ariko niyo wabo umugabo adakwiriye umugore akwiriye yego ewe mutima w'urugo umugore ni inkingi ikomeye mu rugo umugore muco nyarwanda mwita ko ari mutima w'urugo umutima rero ni ikintu gikomeye tuzakiganiraho ubutaha ni muteremereye n'abantu b'agaciro ariko ni bidereye cyane ko abanyarwanda babivuze kuri ukurusha umugore abakurusha urugo buriya nk'iryo jambo ririmo ibintu byinshi ririmo ibintu byinshi kuba ukurusha umugore yakurusha urugo ese nuko bera iki bavuga gutyo umugore rero ni inkingi ikomeye cyane mu rugo ndumva nabwira umugore wese wubatse urugo kugerageza kuba ukwiriye kuri uwo mugabo babana kandi birashoboka iyo ugezamo n'uko abari n'umukristo rero ufite umutima w'imana cyangwa ufite imana muri wowe urabishobora kandi ukabukwiriye kandi iyo urukwiriye nawe urabimenya urabimenya yego ubugiyumva mu mugani wawe iyo wihagije utangira gusavinga abandi yego ngayo nguko reka dusoreza ngaha igihe cyatugendanye minota yawe turayibyeho urwihangane Profyerika tugushimire cyane rero ubwo abantu bakomeze bya bitaro cyari ku isoko rurashoboka ibitabo birahari ku isoko rwose rurashoboka urugo runeze rurashoboka ubwo hari n'iyo ngingo y'umugore ukwiriye hari aho nayanditseho muvuga birambuye tuvuga birambuye abashobora kugura icyo gitabo bakuramo ubumenyi bushobora kubafasha murakoze cyane yego ubwo waza kudereza contact kuko wenda uburyo ari bwishi babibonamo wakwifuza kuba yakibona ndaza kubaha nimero ya telefone bashaka kwandikira kuri WhatsApp na YouTube channel yanjye nayo ndaza kuyiguha uraza kuyibaha ibitabo birahari kandi byanditse mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda yego reka mbashimire by'umwihariko ngushimira ariko tugerageze ko abantu bakwiye ku mpande zombi zacu yes ku mpande zombi murakoze cyane